wa karindwi Gicurasi 2024 abagera ku 75,000 babarizwa mu rubyiruko rw'abakoranabushake bari baturutse mu turere twose tw'igihugu bahurira muri BK Arena aho hizihizwaga imyaka 10 ibikorwa byabo bitangijwe. Ni igikorwa cyitabiriwe n'abayobozi batandukanye ndetse n'umukuru w'igihugu. Perezida Kagame yasuhuje urwo rubyiruko arushimira ku mirimo y'ikoranabushake rukora kandi avuga ko ashimishijwe no guhura nabo. Muraho mwese, mumeze neza. Abenshi muri mwe ngira ngo ntabwo duherukana. Mwicare tuganire. Ndishimye cyane kubona uyu mwanya wo kuza tugahurira aha. Ntiduherukana. Abandi ntitwari tuziranye, nta nubwo twari twahura. Uyu ni umwanya mwiza rero. Hagerwaho umwanya w'ibyifuzo n'ibibazo urubyiruko rwarisanzuye rugaragaza icyo rurimo. Uwitwa Iradukunda Didier yavuze ko afite icyifuzo cyo kujya mu ngabo z'igihugu, umukuru w'igihugu aho umurongo icyifuzo cye. Maze umwaka umwe ndangije kwiga, twashoje urugerero. Nize heke, history, economy na geography. Turabashimira cyane kuba mwaratwubakiye amashuri ya 12 years, njye niho nashoreje. Nari mfite icyifuzo cyangwa se ubusabe. Njye ndumva umwuga wanjye w'ubukorerashake nawukomereza mu ngabo z'u Rwanda. Ariko narabisabye ubwa mbere biranga, ndataha impapuro nziriraho. Byanze kubera iki? Sinzi ikintu banyangiye. Vugisha ukuri, nanone wabivugiye. Nanone wabishyize hanze, vugisha ukuri. Agomba kuba hari impamvu kandi urayizi. Nta muntu washobora kwanga gusa bo kumubwira. Baratubwiye ngo ni uburebure kuko hari ahantu twanyuraga bakadupima. Nabyo ntabwo ari byo. Turataha. Bagomba kuba barakubwiye ikindi. Nta kindi bigize. Ugahitamo icyo gisobanuro kuba ari cyo utanga. Excellence, nta kindi kintu bigize bambwira. Naratashye. Mu buzima bwawe meze neza? Meze neza, nta kibazo. Kandi mba numva mfite ubushake bwo gukorera igihugu, ndi muri department y'umutekano. Nashaka kuza, nta muntu wo mu ngabo uri hano. Ko ndeba mureshya se cyangwa unamusumba? Mumbarize. Umenye uwo ari we kandi umenye aho byabereye. Ndashaka kumenya uko byagenze mu by'ukuri. Uwitwa Nsanzimana Didier yatanze icyifuzo cy'uko mu mishinga itandukanye bagira bahura n'imbogamizi zo kubura imashini bakenera, ibyo umukuru w'igihugu yahaye umurongo akavuga ko bikwiriye gukemuka. Twe nk'urubyiruko rw'abakoranabushake twiga by'umwihariko ibijyanye na tekinike, tujya tugira ibintu bita amaproje, imishinga runaka, tugakora umushinga ari nk'imashini runaka ushaka gukora izakemura ikintu bitewe na sosiyete tubarizwamo. Ariko turacyafite ikibazo cy'uko usanga hari nk'umushinga ufite, ugasanga hari kuzamo icyo bita ubwenge karemano, artificial intelligence. Wa mushinga wawe bikazarangira ugupfiriye ubusa, nta kintu kumariye. Nk'ubu nanjye hari umushinga nari mfite, uburyo twabyaza umusaruro ku mipaka yacu mu myambukire, tukajya dukoresha imashini, iyo mashini ikajya ikarikira imisoro, ibintu byose igahita ibikorera. Ikibazo cya artificial intelligence ni iki? Nuko bitaragera ku bantu benshi nyirango. Ariko imishinga tugira duhura n'icyo kibazo cyo gukoresha artificial intelligence, tukabara badufasha. Ntabwo gikwiye kuba ikibazo, gikwiye kuba opportunity, ahubwo gikwiye gukemuka. Yego. Minisitiri ushinzwe za IPRC ninde? Niba hari. Murakoze. Icyo kibazo ntabwo gikwiye kuba ikibazo. Ubundi abantu ibijyanye na artificial intelligence abantu bariho barabyiga, barabyihutisha mu buryo bw'ishoramari kugira ngo bigere henshi, bigere kuri benshi.
uwitwa Ntawuruhunga Abdul we yagaragaje ko nk'urubyiruko bakoze imirimo y'ubukoranabushake bakubakira abasenyewe n'ibiza bagakora n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye kandi avuga ko imihigo ikomeje. Umwaka ushize mu kwezi kwa gatanu twagize ikibazo cy'ibiza by'imvura yaguye ari nyinshi idutwara ubuzima bw'abantu idusenyera n'inzu, ariko nk'uko mwabivuze ko tudakwiriye kugira ubwoba mu gukora igikwiye, twarahagurutse dufasha inzego z'ibanze dukorana, dufasha abaturage aho twubakiye imiryango ine inzu zo kubamo, yamarira bari bafite ibyabo byagiye uyu munsi barishima ko twabafashije kubona aho gutura. Ngira ngo murakoze cyane. Si ibyo gusa, ahubwo tunafasha mu gukorana n'inzego z'ibanze kugira ngo dukangure abaturage bature ahantu heza bave mu manegeka. Ibyo ni ibikorwa dukora kandi twishimira uyu munsi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twubatse imirima y'igikoni. Urubyiruko rw'abakorerabushake mu karere ka Ngororo ndetse n'ahandi mu gihugu, dufite amaboko twubatse imirima y'imboga kugira ngo aba bana babone imboga, kandi turabizeza ko tuzabikomeza. Mu mibare, umwaka ushize byagaragaje ko igwingira mu karere ka Ngororo twari kuri 55, uyu munsi turi kuri 27. Murumva ko uruhare rwacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika rugaragara, kandi turabizeza ko tuzabikomeza kugeza tugize abana badafite igwingira. Murakoze neza cyane. Mu mwaka w'ibihumbi 2013 nibwo hatangijwe urubyiruko rw'abakoranabushake hagamijwe ko rugira uruhare mu kubaka ibikorwa remezo, kubakira abatishoboye, gukumira no kurwanya ibyaha n'ibindi. Kuva icyo gihe abarenga miliyoni 1,700,000 bagize uruhare muri ibyo bikorwa. Bamaze kubakira abaturage inzu zigera ku 295,000, inzu zavuguruwe zigera ku 5,813. Hubatswe kandi ubwiherero busaga 17,321. Uru rubyiruko kandi rukaba rwaragize uruhare mu kubaka no kuvugurura imihanda y'imigenderano irashyamye n'ibirometero 2,522, rukaba rwarateye ibiti bigera ku 630,000, rwubaka uturima tw'igikoni turenga 495,000. Leonce Tuyizere, Guduruchi TV, i Kigali.